cara, ti faccio chiedere cosa hai con qui c'è gelaio. Sei come un mavero, ragazzi, un sbaccio a pure. Un fa male, tu quello che tu la matti, che vuol dire? Sai già, non come andate con un capo avanti. Sai, ti ammuraggi. Corona nta muntu ugomba gutereta umukobwa mukoraho ariko zamutereta gutereta mukoraho mwebwe muri ibicucu ukoresha amagambo ndetse gutereta umwana bakubona atakubona akubona se washyizeho kano kano ngo asigaye kemewe we ngo ni sinzi ukuntu arya abasore bakita ngo iki ngo oya bayita nisharia ni iki ni shababa ni shabab aya mureke mbanze toma yange mbanze nyihitinge mwe no mwese muhite muvuriramo muta nagiye eh mureke nze ngiye mbere ushira akahuma munwa acucu ah sister abakuruze muraho neza banze umpobere se ubwiza urasa nabike ubwiza bwawe nabubonye kuva ukivuka mama wawe yakubyaye nkikubona ubwiza bwawe mpita mvuga ati ugomba kuba umusheri wanjye ngo utwaze se ku mazi ako muba mwabuze aho muhagira wowe ntabwo twaguhagiraho umva wiza kunduka imbere ukivuka njye umva ukivuka njyewe nabonye uri mwiza wihanganuze tujyane cyangwa utwaze amazi ese muhu hari uwakunumye nta wakunumye ntawe umva ntakiri nawe se ubwo urankatiye se genda bugiye amakuru ni meza urabona ntameze neza meze neza cyane meze kuvoma wenyine urajya mvoma ni nanjye se muhu ariko nta mwana ajya ngufasha kuvoma utaraha kuzana igiti amazi saa sita nimugoroba nta mukozi nkeneye ariko agahinda nagukora umutima wanjye uhora utera buri kanya iyo nkubonye mba no kurya ndabireka ubu sinarugakora umungana gutyo kubera ko nari kukujyaho bitewe nawe sinjye umva reka nkubwire nta nubwo njya nganira n'abantu bareshya nkawe reba ukuntu ureshya wajya uri igiti kibugese amashyiri kano najya nyavuma umunsi umwe kandi wakongera kuvunika wenyine abantu bangana nka kirida sinjya mvugana nabaho ubwo bugiye basi reka njye ngo twaze tujyane no mu rugo umva bugiye ndi kwiruhukira hari ikindi nta nubwo nkeneye yuko mwaje aze tukaruhukana se ntabwo uri umukobwa ureshya itanu namaze reba ariko ukuntu ureshya se twagira ngo ntutekereze nagenze mu Burundi ngenda muri Congo muri Tanzania ku mu Rwanda urahabwa umukobwa rero shitani hagati hari nababwiye ngo mamuciriritse bangoke ubura na shitani wabonye washakaje umusatsi wese n'uburebure nababwiye ko mbaruta hano mu isi nkurutana mu ijuru ndetse ni kumva noneho mbereka gashya ino shatara ifunga ibipesu ujya kugera ku barashaka yigomera aho ngaho turakuzi ino shatara ifunga ibipesu
kugeza mu rugo nabonaga wavunitse si wumva serata we nyitwa gusa nari mfite akabazo ko gufunga no bipesi intoki zange zagagaye gutya akuranganye kwa mfungira tuna dupesi intoki ntabwo zimaze rakora neza nese ubwo no muri no mu bikuzanye nibyo byo kugufungira birimo ntabwo bose kwatatura asama yakataza oya umva dire nje shaka yuko dukorana rero ubu reba bira bitipe bihagaze hariya biriye byakuzaga twateze tuvuga yuko banyemereye ibihumbi bitanu ibihumbi bitanu byose ngo ndaguha mu 2500 urumva ariko nyemerero nyereka yuko wamunze tugende mbagupresenteyo yo kuri sheri wanjye ninyatsindira ndetse nguha mu 2500 ibyo dire uyo nta kibazo banza umpagabwise kugira ngo mbemeze ariko ako si nawe akabiri nta kibazo ubwo si wumva wowe tugende urayamba akabizi urwaye saa k'ubuntu ubundi si ubu muravuga n'abantu bakora mu rugo ese niyo mpamvu abagira imwe barya ibihiye byihoresha gutwara ariko araduhemukesha umva uzakurikiraho n'icyo uzamutwara byihoresha icyo nzi cyangiye kuguhiga uramutima afite imiti tugomba kumushakisha imiti abakobwa bose beza n'ubate reba ukuntu ariko karya myenda mwana agasuzuguro ariko byihoresha tugomba kumuhiga No. Oh.